Power ni umuti umenyerewe cyane mu gufasha abagabo mu bibazo bitandukanye bijyanye n'imyororokere, bikaba ariko ifite by'umwihariko gufasha abagabo ku bijyanye no gukora neza kw'impyiko, gutanga umusemburo ituma abagabo bagira imbaraga mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, mu kubaka urugo, dore ko yongera intangangabo, ikongera ubushake n'imbaraga mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Byongeye kandi ifasha impyiko gukora neza, ikongera umubare w'intangangabo, ikongera ubushake ku gitsina gabo, kandi igatuma hatabaho icyo bita premature ejaculation cyangwa kurangiza by'imburagihe, yewe no kongera kubura cyangwa gutinda kugira ubushake. Ibyo irabikemura. Ikaba izwi rero ku ruhando mpuzamahanga kandi ikaba ikunzwe, imaze kumenyekana cyane, dore yuko ku isi yose imaze kuba umwe mu miti izwi kandi ikora neza. Power ikenewe n'umugabo uwo ari we wese waba urengeje imyaka 12, mu gihe yaba afite kimwe muri ibyo bibazo nababwiyemo, ikibazo cy'impyiko zishobora kuba zidakora neza, kuko ifasha impyiko kongera imikorere myiza yawo, dore ko impyiko nayo igira imwe mu mirimo yayo harimo kongera umusemburo wa testosterone. Rero irakenewe guhera ku myaka 12 ku bantu bagira umusemburo wa testosterone udahagije, by'umwihariko ariko ikenewe ku bagabo bagira nko gucika intege mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, kugira ubushake bukeya, kurangiza vuba, kugira intangangabo zidahagije cyangwa se zifite n'umuvuduko mukeya. Hari n'aba barababwiye ko nko mu bipimo byo kwa muganga bakababwira ko bafite intangangabo nkeya, zidafite n'icyo bita viability cyangwa se ubuzima buhagije. Icyo gihe abantu barazikeneye by'umwihariko. Power rero yongera imbaraga, ingano n'ubwiyongere no gukora neza n'indangagitsina, by'umwihariko ku bijyanye n'ubwiyongere bw'intangangabo no gukora neza kwazo. Ikoreshwa bafata akanini kamwe mu cyumweru, igizwe n'utunini 6. Akanini kamwe kanyobwa rimwe mu cyumweru. Icyo gihe igafatwa nyine n'umuntu ufite kimwe cyangwa se byinshi mu bibazo navuze: kurangiza vuba, kubona ubushake buhagije mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, kunanirwa gutera akabariro, hanyuma no kugira intangangabo zitameze neza, yaba ari nkeya cyangwa zifite umuvuduko muke, yewe n'izidafite imbaraga cyangwa se zitari viable, zidafite ubuzima buhagije. Abo bantu bose bakeneye Vic Power. Ariko kandi nanone ikenewe ku bantu bafite ikibazo cy'impyiko zitameze neza, zidatanga imwe mu misemburo nka testosterone. Abantu bakeneye gukora icyo bita kidney replenishment cyangwa se kongerera imbaraga no gukora neza kw'impyiko. Vic Power ni umuti ukora cyane, dore ko ari umuti naturel kandi wizewe ku ruhando mpuzamahanga. Mu gihe umaze kuyinywa nyuma y'amasaha 3-4 utangira gukora, utangira kumva effect yayo. Niba hari ikibazo wari ufite kijyanye na bimwe mu byo navuze haruguru, ya Vic Power biba byatangiye gukemuka. Biba ari ukubaka urugo, umugabo yubaka urugo neza nta mpungenge. Ariko ku bindi bijyanye yenda no kongera imbaraga kw'intangangabo, kuzongera umuvuduko, viability, ibyo byo bishobora gufata igihe nk'ukwezi kugeza ku mezi 3. Ni product naturel cyangwa se ni umuti mwimerere naturel uzwi kandi wizewe ku ruhando mpuzamahanga. Ifite ibyangombwa kandi accredited n'ikigo mpuzamahanga cyita ku biribwa n'imiti bita FDA. Ariko nubwo ari naturel, hari abantu batemerewe kuwukoresha nko ku mudamu utwite, dore ko twabwiye ko inafasha impyiko. Ntabwo umudamu utwite ayikoresha, ntabwo ikoreshwa ku bana bari munsi y'imyaka 12, ndetse kandi ntabwo ishobora gukoreshwa ku muntu wonsa. Byongeye mu gihe umuntu afite nk'ikibazo cyo kuba yanyweye alcohol nyinshi, inzoga nyinshi, ntabwo yemerewe gukoresha Vic Power. Mu gihe ukeneye Vic Power wayisanga mu mujyi wa Kigali kwa Rubangura, muri etage ya 3 mu muryango 302, cyangwa ukaduhamagara kuri 0788 698 8813 cyangwa 0785 631 aho Horaho Life ikorera mu mujyi wa Kigali kwa Rubangura muri etage ya 3. Murakoze.